ubumwe bw'abariyo ubumwe bw'abariyo ubumwe bw'abariyo bwaramunaniye katubare ko Jean Fidèle ugiye byaramunaniye sibyo Jean Fidèle niyo mpamvu nejo muri twavuze ngo icyete yanditse kubera iki ministeri n'abantu bo muri iyo bayihisha urumva umuyobozi uzajyaho akampamagara nzamwitaba ubu Rayon Sports ifite komite nyobozi nimpamagara ikangisha inama nzayitaba ifite esigi nimpamagara ikangisha inama nzamwitaba ku bwawe ibyo yavuze ubona nabita komeza guteza ikibazo nabyo ariko nabiriya nibyo bariya bakoze nabyo biri mu nzira zikwiriye ubuyobozi Rayon Sports uyu urabidefinisa gute murakoze cyuce turahera muri reyo turahera muri reyo nubwo muri apel bishyushye cyangwa niyagiye ariko kereza tegwe noti none ngiye gukorera amateka mu gihugu cya misiri yayuriye igiputa aragerayo aragerayo saa munani ngo yari kaviza niba yari yateza ikibazo ntabwo byari bigoranye ntabwo byari bigoranye keretse ikipe nagiye mu munsi w'imbere yabo ubujangwa hano rero yemerewe kuvuga ubu noneho ejo tuzamuhamagara apana bya bindi yavugiraga mu rwanda ikipe iri mu itatu bakavuga uko izitwara ubu ngubu nibwo yiwenda yagiye ku mazi y'inyanja ubu nibwo yajya yaba umuvugizi niba bamutegeye rwose bakavuga kera kabaye yayuriye turaza kubigaruka ngo tunarebe na Darkonovic yavuze byinshi ikipe ariko na mushuti wawe yumutse neza inde Thompson ni inshuti ya Rondas Thompson ni umunywanyi wanjye yagiye na Julius wamwibuka wa Bugesera Jire cyangwa yagiye kera Jire yagiye kera cyambaye nka yanjye Jire nabonye ari kumwe na Rikari muri hoteli bacumbitsemo none se Rikari we ntiyagiye kera bigaragara igiye sinavuze abanyamakuru bavuze neza batagiye nawe yarimo Rikari yageze mu kandi bikora ko si wabiretse Rikari yaragikata yarakiriye Kigali yahurutse nijoro ndakurahiye noneho mbikubwira nawe yajyanye na Jangwani amahinganje mutasi ko numva bwamukomeranye mutasi bari bamutase nawe ubu rero ngayo nguko turaza kwigaruka ya peri ariko nyemerera duhere muri Rayon Sports umunsi niyo ngingo yo kuvugwaho ejo twarabivuze ariko umwanzi umenye ko izakina na Gasogi Sadati nawe yari kukereje yatangaje nyine avuze ati siniyunga ku bintu binyuranyije n'amategeko kuko yari abajijwe na bagenzi bacu ba igihe turaje rwose tumwumve tumuhe umwanya hanyuma tubijyemo byose biragana herero biragana ku miyoborere y'iyi kipe ya Rayon Sports ari yigenga ahazaza hayo guhera kuri uwo mukino wa Gasogi ariko aka kanya ikiriho ni uko Sadate avuga ati mundinde abo bantu ibyo bakora ariko yanamaganiye kuyobora Rayon yavuze ati nanjye sinakongera kuyibyimba ariko ntashyigikiye ariko nyine nawe nashyigikiye nyine ibyo twabikubwiraga ejo ubwo rero reka tumuhe umwanya tumbanze gusa ngewe uyu munsi ntabwo ndi buvuge byinshi kuri ibyo biyunge umukino ndeba ni uwa Gasogi na Rayon Sports ntabwo wagize ubwoba ntidufite kenisi ubwoba bw'iki urekere nyir'ikipe umukino kenisi arara kugira tubanze dutore ibya Rayon Sports ubwoba bw'iki rwose urumva atanye wa mugihe sindi bivuga ndavuga ku mukino nose mura yeganje sicyo mbananga mbananga kunsubirisha n'ibyo mbanaravuze kandi mashaka ibintu bishya reka tumwumve tumwumve kabisa yivugire ibye Sadate umusesengwe impamvu Sadate impamvu ki tutakubonye ku gasozi ka Rebero ubwo bagenzi bawe bayoboye Rayon Sports bari bariyo ese baragutumiye ntiwajyayo cyangwa ntibigeze banagutumira cyangwa ibyo bakora ntunabyemere reka rero tumuhamagare twumve ibyo atubwira yaganiriye na mugenzi wacu Ozara ku gihe tunamushima kabisa mu kiganiro cyiza bagiranye reka rero twumve Sadate Munyakazi wigeze kuyobora iyi Rayon Sports niki yavuze ese ahagaze he umuntu ashobora no kwibaza ise Sadate aho Rayon Sports gutya ari ku ruhe ruhande njyewe ndi ku ruhande rw'ukuri ndi ku ruhande rwa structure ndi ku ruhande rwa stati ndi ku ruhande rw'amategeko ntabwo njyewe nshobora kwiyasosiya n'ibintu biri hande y'amategeko
Nyesi nshobora kwiyasosiya n'ibintu biri inyuma ya strictire twashyizeho. Icyo gihe nasaba ko iyo strictire ihinduka. Navuga ni muduhemo mu bagize inzego za Rayon Sports, muduhemo n'abahoze bayobora Rayon Sports, muduhemo izina rije muri stade. Icyo gihe ni wasanga n'abavuga turaganira ibiki bya Rayon Sports, namubwiye nti stade irabinyemerera. Ariko umuntu aje akambaza atari ku bundi ibi mwajemo byitwa iki, namusubiza gute, tujye tureba kure, tujye tunashishoze. Abantu baragiye bajya epfiriya mu Kinigi baricara baratekereza barahura bazi ko barimo gukora ibintu byiza, ariko inyuma igihugu kitweka ko wenda bitari byiza. Ejo nanjye nshobora kwisanga icyo cyicaro kitari kidafite foruma nini icyemera, kidafite strictire n'itegeko na kimwe ricyemera, ejo nkajya kugitangaho ibisobanuro. So ntabwo rero ndi inyuma ya Rayon Sports, ndi inyuma ya Rayon Sports, ahubwo reka mvuge ngo ntabwo ndi ku ruhande urwo ariro rwose. Ngiye ruhande ndiho ni Rayon Sports. Umuyobozi uzajyaho akampamagara nzamwitaba. Ubu Rayon Sports ifite komite nyobozi, nimpamagara ikangisha inama nzayitaba. Ifite SG, nimpamagara ikangisha inama nzamwitaba. Ariko foruma y'abahoze bayobora abantu bameze gutya, icyo gihe mba natangiye kujya ku ruhande. Njye numva mu neza ya Rayon Sports ibyo twakora byose twabikora muri strictire z'umuryango twashyizeho nka Rayon Sports. Aha ngo rero munyakazi Sadate birakomeye ibintu byafashe indi ntera twabikubwiraga ejo. We ara muri komparezo aravuga ati ntabwo jyewe nakwihuza n'abahoze bayobora Rayon Sports kubera ko ibyo bakoze uburyo bw'amategeko ntabwo babyemerewe. Urumva ati muri statute tugenga ntabwo byemewe. Atanga urugero aravuga ati hari abahuriye mu Kinigi, twese tuzi inkuru y'abakono biyitaga bakono, wenda barimo na bamwe batari abakono bagiye babibazwa ati wundi wowe urumukono cyangwa uri igisambo. Ati none ko nabo bashaka kubafata kandi wundi wowe wari uyoboyereye bo turi igisambo. None oya ibintu ubivuga amazina yabyo mutana azajya umunyamakuru ubera aho gusesengura. Amara ni atari urumva mutangaza uzi ko umuntu wese bakeka ho aba turi amariga nyisamba wowe ubundi ukunda reyo cyangwa uri igisambo? Yazi ntagaciyemo ubwo nari nkomoje kuri ibyo bya Sadate. Sadate rero aravuga ati jyewe ntabwo na kwiyasosiya n'ibyo bikorwa binyuranyije n'amategeko. Ati ubuyobozi bwa buhari bumpamagaye nakwitaba bwa Rayon Sports, ariko rero sinajya mu by'abahoze bayobora. Hari abashobora kumpamagara biga asanishije n'iyo nkuru, ariko mwabaye harya mwarambwiye ngo Roger niwe ni ofisiyeri cyane barabyofisiyarije. Ndagaya Roger rero muri aka kanya njyewe ndagayaruje udashobora guhamagara abantu ati mwaje mukampa amaboko ko mbakeneye, bikageraho abantu bo bigira gutya bafata initiative bo yo kwihamagara bakagira ibyo bakora. Wa mugani umuntu mwaje bavuga ati ntibyemewe, ariko niba Roje hari yiyaminiya akaba yahamagara abantu akababwira ati nimuze aho kugira ngo mujye gukora inama, wenda ariko abantu bashobora gukema mubanze mutekereze. Ejo twanabivuzeho wenda abantu bajumva twabifataga ko ibyabaye bari ahubwo avuze mu Kinigi, ariko urabona ko ameze nk'aho nk'ubyokeje umuriro sibyo, ashatse kubagereranya n'abantu urumva ku buryo igihe cyangwa irwa kugira ngo amagambo ntabyemera ko bagakwiye guhura
habyemera niyo mpamvu twagura akazana barwanya niyo mpamvu niyo mpamvu none numva ayise abitiranya urumva niyo mpamvu rero ndase yari ati nimugite inama burya baranakosheje nge tujye tuvuga barakosheje guhamagara abo banyamakuru bakifotora iyo bibera aho ngaho bakaganira ariko bakaganira baje kwinywera inkunga baranza kuyemeza bakayohereza nk'abantu baje kwinywera ariko nibagaragare no kwifotora no kwigaragaza bagaza kwibonekeza bagarutse twaje none se mutangaza saba rayo se nyine none se urumva itari batangiye kubacurikiraho none se urumva itari batangiye kubacurikiraho oya bashobora guhamagara umunyamakuru inshuti yawe ngo agira ate nta kibazo ariko nawe urumva aho utangiye kubyo ibyo bakoze ntakirwanya igihugu cyo none se urumva sadari batangiye kubageranya n'abanyabyaha wabibwirwa n'iki ntabwirwa ni igihugu cyacu nababwiye ngo kiyobowe neza aba bagabo bahuye kubwiye neza ariko twe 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 abantu batahuye bahuye kubwiye ndakubaza bazazi bavuge bavuge wenyine bahuye ku bwana umwanya none ndatangira ku muriro cyane ejo barabitunenga cyane rewo ndasabanze n'ikibazo ntacyo uravuga ko bahuye kubwiye neza ya Rayon Sports kandi ubuyobozi bwa Rayon Sports nyine buhari kuki ubwo buyobozi batabu cyangwa se butari buhari ngo zicaranye hagati yabo hagati ngo ushaka kuvuga yewe ari bo bavuze aho babatumiye bagati bashakamo inkunga mutangaza kadire kadire yewe bifatamo bahuyemo bahuye nk'abantu bakunda Rayon Sports icyo cyaje kigo cyemeye anterme yo kuvuga ariko none urumva inyito barimo barahindura anterme inyito n'abandi bayizana idanahuye yandi bangura ni RGB yarwanje inyito jewe nemera niyo abakunzi ba Rayon Sports bahuye niba ari Paul Muvunyi niba ari Gacinya bakavuga bate association yacu football club yacu Kenisa arimo aratuvuga amagambo twisuganye natwe dukanire dukore ibishoboka dufashe komite iriho dutsinde match twebwe nanjye uko byo ntabwo bigeze baganira n'abanyamakuru mu byo bari potinza bari yo ntibigeze bavuga ngo bavuze ko baje baratanze n'amajwi we ntabwo bavuze ko baje kuyobora Rayon Sports ariko abo biganisha mu majwi y'abantu n'amajwi wumvise Muvunyi yaravuze ati reyo barakumvise mu kanwa umurehe nawe uyakanye yewe nemeza ko ari abantu bati gasugi tetsi ndabitanga nibyo ariko kukorera ni ibishakisha karya Rayon Sports byo kugineza ya Rayon neza ya Rayon je ndabyemera nawe ariko inyito iza kugenda sibyo nkuko na sadata iza bacurikira kibuga akavuga ati abo bantu bagiye muri ibyo bintu bimeze urumva bimeze nk'ivangura kuko niba avuze ari neza bari barivuzemo kwa utanze urugero ati bimeze abantu niyo ye opinion iyo utayigura ndavuze gutyo navuze ngo bimeze nka byaba byo mu kinigi ikosa rya mbere ibyo bari mu kinigi ni biki ngiye ikosa nenga ahubwo yamaze kubarangiza ikosa nenga rya mbere ni iryo kuvuga ngo reka duhamagare runaka na runaka abanyamakuru bazabigaragaze ko twahuye nk'abariyo ese muragenda mujya guhamagara abanyamakuru ko atari ubuyobozi bwa ntabwo bayagiye gukora ibintu by'ubusambo rero ndase nabo mutangaza sadati ntabwo yaganire nabo bamufanikise barenzaho ntibagiyeyo uretse se abanyamakuru yewe ukiza ikibazo nafite nkuru irandika ati yahuye ni perezida w'ikipe cyangwa se umuperezida wa mama mbure ushobora kugira abantu be b'inshuti ze akaba yagutumira icyo gihe rero mu musangiro njye uko mbibona urumva uko mbibona mu rwego rwo kwirinda polemike erega nyine ni ibiteza polemike izo polemike zitezwa n'umuntu umwe oya erega uko byaje bijya kuza n'ubu niko bashaka kubisubiza nicyo ngiye nicyo nkikomeyeho uko kwihuza kandi bazi ko leta n'ubundi yababwite mw'abantu ubu aka kanya uri muri pozisiyo yo kuvuga ngo kwihuza ni ikosa kwihuza abantu bivuriza neza ikipe ese rero rida nkwibarize kuri Kiyovu Sports uretse gato mutangaza ndaguha urugero haje umuntu bita Yuvenali muri Kiyovu abayovu bose barabibona bati uyu muntu ibyo arimo aradukorera ikipe arimo arayiroha abayovu barahaguruka baravuga bati dukwiye gusubirana ikipe yacu uyu muntu mwimurebera abanyamakuru barahaguruka sinumva uyu munsi impamvu twa turi kubw'ineza uretse umunyamakuru waba ushaka indonke kuri uwo Yuvenali undi yarabibonaga ko ahaganisha Kiyovu atari heza nabo bareyo barabirebye baravuga bati uyu muyobozi twahaye icyizere uyu mwana duhaye icyizere ibyo arimo aradukorera ni ukuroha ikipe yacu dusubirane ibyacu uyu maze kuvuga ntabwo ndi bumusubiremo mu izina kuze wabuvuze sadati nyine gusa si wabyinjiye none se n'umwumva n'uri kumwumva ariko nawe wemeza ko ibyo avuze urumva ibyo avuze bihabanye n'umupira bijya no gupfa ntaho byaturutse uvuze iby'umupira n'ibintu bya politiki ibyo kuzana ibyo mu kinigi n'abantu kwihurira bihurira aho bikomerera rero ni uko iyo Rayon Sports uvuga ya sadati atari abo bantu bayimwambuye
yayambuwe etsere wonida birakwiye wafashe wafashe icyemezo cyo kuyimwambura ni ubuyobozi RGB ni yo ministeri ariko rero aho bibera kaga ntiyayihaye babandi nabo nabahanganye yazanye undi yazanye ubwo bisobanuye iki rero bisobanuye ko yaba wenda uwo Sadati yari ari mu mafuti ariko nabo ngabo bari mu mafuti nabo ni bari bashyashya oya wivuga ngo wenda ese yari ari mu ntawe yari ari nge cyo mvuga koresha analyse yawe uko wose se ngo kugira ngo yewe kugira oya ari kugira ngo mugire uko wice yave na rwanda tumenya ko gato mutangaza leader leader mu buse se nguzi bwa bumwe mama iyo baza kwa uko wakokereje kuri mikuru kavuga ati Juvenal uri muri cha cyo Sadati yagira ineza re Sadati iyo baza kumwambura Rayon Sport bakayiha bari aba gabo oya turako bayihaye biragaragara ko Sadate ari wowe uri munyama wari umunyamafuti abangaba n'abanyakuri koko ariko oya mu busa wica ku rwanda Sadate Sadate yagira ineza reyo yakoreye neza reyo subiza icyo ngiye ariko se ngiye kuvuga ngo Juvenal wishe Kiyovu ukavuga uti Kiyovu ni chaka nigira umuyobozi ariko Juvenal banzu Sadate yagira ineza reyo umva abantu bafashe icyemezo bakavuga bati Juvenal tukwambuye ikipe na association ya Kiyovu niyo wabona yakayigira bari barishyize muri kampani na kantu kagateka kakagobe kwari akagobetsemo abimfura arabyumva aragenda umwana agaruye n'uyu niko byakagenze umva ibya Juvenal Juvenal bitandukanye n'ibi ngibi ko na association nyine hari harimo akagobe ko baravuga bati twebwe iyi kipe twebwe ni association ariko tuyihaye kampani ngo yijere bati rero mu mategeko association yari ifite uburenganzira bwo kuvuga bati ya kipe reka tuyivane muri kampani kampani yari iyobowe nande na Juvenal kariya kantu bagobetsemo ko ntubonye Juvenal aza kuba yaboye association Kiyovu n'ubundi yari kuguma muri yari gukomeza kwiyoborera nyine uko bishaka kubw'ineza y'abayovu kubw'ineza y'abayovu wemera ko Juvenal yari akwiye kugenda ariko kuko babigize kubw'ineza y'abayovu wemera ko Juvenal yari akwiye kugenda association niyo yagiye kugira ngo association wowe se wavuze ngo tureke kujya Juvenal ijwi ry'umunyamakuru nk'umuntu wize journalisme nk'umuntu wicaye ku ishuri ukiga ko ushobora kuvugira umuturage utivugira Juvenal nta neza yifurizaga Kiyovu Sadati nawe nta neza yifurije reyo that's why adakwiye kubogamira abareyo mutangaza uyu munsi iyo mbonye umugabo nkamuvunye mbere yo kumubonamo amafaranga yiwe ni kon ni sura ni reyubwe uwe n'ubururu n'umwiru iyo ubonye Sadati umubona mu ubona nka influencer wo kuri social media oya ahubwo icyo gihe icyo gihe yagiye kuyobora icyo gihe cy'amafaranga yarikoreye iki se yarikoreye iki oya wenda covid yaramugize amungabanyije ikintu wa yaravitse ni dasi muri gukora emotionally muri kudamaging emotion z'abareyo muri twitch ahubwo wowe uri kumureyo cyane ugakabya ukagira ahantu ukumureyo uko wich yego rwose ndarufite simubeje fite uruhande rwo kuvuga Rayon Sport aba yifuriza ineza atari muvunyi atari gacinya atari inde uwaza wese sana Rayon Sport sinda match ariko gashaka ineza Sadati wana gashaka ineza ari abareyo barahuye barivuza ko ikipe itsinda gasoje ndabyemera wese nabyo cyakabaye tujyana mu tangiye kubikompara ni ngo nibyo mukinije come on wabyumvise nyine ryo niko kugira ngo rero niyo mfata umupira niyo mfata kugira ngo RG back kanya iyo akaba yenterevira kuko abantu batanga gutera namagambo uyu mugabo ni toxic niyo mpamvu uyu mugabo ni toxic ni ikintu cy'ubumara niyo sport yahuye nacyo niyo yakiza nyine kuri amuza gye ndi kugaya yiza ni amara rero ni kaya ayagamba aka kanya ndi kugaya roje Roje ni utagaragara yaje uraba koko mubivuga ko ari bavuze bati Roje fata iki nka vice president akaba adahamagara akaba yaje kwiyumva ashobora guhamagara aba bantu Sadati namagare urwo ruhande rwa bamuvunyi ngo bicaze yicare hagati nk'umugabo noneho abo gifu bashaka itsinzi kuri leyo sesa ni mureke namagambo urumva amagambo tutanye kumva aza nk'amacakubiri kuko ni byiza kugaruka kuko twebwe tuzi ko icyo umera postezana n'umwe ariko oya Faustin Banzureke bajya kubajya kubaca mu ikipe yabo sibyo babashinjaga iki reka Faustin nyonge nibyo namubwiye babashinjaga iyo bano iyo bace umuryango wawe uciye nyina cyakubiri babashinjijwe na Sadat oya iyo bavugaga ko umuryango wawe uciye nyina cyakubiri baza kuvuga inyandiko nyine yarabareze kandi yarose batana mushinjaga iyo baza kuvuga bati Sadat twabibonye ko ari wowe uri guteza ibibazo Rayon Sport bakayimwambura bakayiha abandi bari bahanga na leta igati mutumiza mu hagaso yari kugaragara ko koko Sadat ari uri mu mafuti bari yarabanyakuri ariko baravuze ngo ni dare wemera ko ikibazo cyakemuwe nawe utanyuzwe nabyo
yajuzwe ni nayo cyose baratubigaya uzise icyo nagaye muri kuri ya gukemura kirya kibazo bagombaga gufata bati Sadate ni wowe uri guteza ibibazo nibyo nkubwira bati jya hirya cyangwa se bakavuga bati muvunyi nabo muri kumwe nimwe muri guteza ibibazo ariko ahubwo wa mugani ba Sadate nako bamuvunyi ni byamabaruwa koko barayahawe ubwo leta yabonye batubwo nabo barayemuhaye n'ose bose bayobwe ni bayabahaye Sadate se mpo yagumye aho ha nyine yagumye yisinga ku buyobozi kuko yarazi abantu yashize masa mu nanzu amafani club kandi nibo batora nuvuga ngo Sadate yari afite Sadate mu gihe utaremera ko Sadate hari byinshi umuryango wa Rayon wari ufite yawambuye bamujyane mu rukiko yewe nibamujyane urwego rwa leta se ntabwo rwemerera abantu opinion n'igihugu cyacu ni gazeti ya leta ariko umunyagihugu yemerewe gutanga opinion idatukana itavangura nuko rikosa mu magambo wavuze wabibazwa ariko Leonidas niba wararamutse kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu uvuga uti Juvenal wice cyovu yireke n'icyaka cyangwa umuyobozi wa ugaruyeho nanjye nange kumugarura niba urwego rwa RIB rwara uyu munsi ukemera ko niba urwego rwa RIB rwara hamagaje Juvenal rukavuga ruti Juvenal tanga iby'abandi ndinde wundi wo kwemeza ko Juvenal atari mu mafuti kandi urwego rwa RIB rwari mu bwami imico yamusabye ni imitungo ntabwo bamusabye kuva ku yamvaye ibyo kuva ku buyobozi bwa bose bari gukora bane avuye none se kandi bamaze bari gukora cyabayo Uwitwa generali yakoresheje amayeri ye n'abandi bayovu basanga Juvenal yavuye ku buyobozi nta mayeri yawe nakubwiye ngo natangiye gukora nawe ari urwego rwa association rwari rwaravuze ngo nibwo bwa bwenge bwa Kiyovu Sports navuga bukomeye n'ubwo nategeko yaba atanangiye kugira kugira n'amabwiriza nangiye ibintu byabo baravuga bati ikipe ni association Juvenal ugiye kuyobora kampani tuguhaye ikipe ariko mu gihe tuzabona bitagenda neza tuzayivana muri kampani association ifata icyemezo cyo kuvuga ngo Kiyovu Sports tuyisubize muri association Juvenal abura epfo na ruguru nimba murusha ubwenge baravuga ati turayijyanye ari ibintu rero opinion yanjye Sadate uko yaje muri Rayon Sports bose bari barangaye abagabo urumva Sadate araza bakubita imishinga urumva Sadate barinda bamuregurira ikipe Sadate bajyana hano abasinyisha ibintu urumva byatumye barimo amategeko ya Rayon Sports bagenda bagahindura icyo gihe muri stati zabo yemeza amafani club icyo gihe urumva kugira ijambo urabyibuka noteri akamuvana i Kigali ubu na handi wari ugiye gusohokera hari ibyumba kuri Muhazi urumva araza abasinyisha amayeri ye yari yarayapanze niba arayo gusenya gukoreyo simbizi araza urumva akarugo bamuvunyi baraho bari bahari bose bararebera urumva abagabo abacurikaho umutwe niba bari umutwe we yarawupanze yari yarawupanze uburyo azagira muri Rayon Sports ye kuko bari baramuhaye ubutegetsi sibyo ibyo Rayon Sports nta manda y'imyaka ingahe yabagaho urabizi urumva Rayon Sports yabaga umwaka umwe ukongera ugatorwa urumva hashize umwaka babona ko bamwibeshyeho umwaka ntabwo wageze ibibazo biba induru oya babona ko bamwibeshyeho urumva iyi burya ibyo baramufata baramubwira ati bwana Sadate watubabariye ukadusubiza ibyacu basanga bagiye gusoma amategeko basanga yari yadanangiye basinyishijwe na noteri baribura urumva baramubwira ati niki washoye kugira ngo turekere ibyacu bigende yego Sadate aranambira urabizi sibyo cyageze naho umushuti wanjye Taifa ajya kumwinjiga arambwira ati ngaya miliyoni nanjye mfitemo n'icyacumi n'inshuti yanjye urumva Sadate arambwira ati simva kwizima urumva leta irabikemura kuko leta kuzana leta ako kanya abantu batangiye noneho kuvuga ngo ubyeke leta ntabwo bya miliyoni uvuze ni ibiki hari amafaranga bamuzanye ngo ayeshoyemo mwumvise uvuga Taifa nyine afite na pourcentage nta kuri iyo komisiyo Sadate akemera kurekura ikipe urumva batumye Taifa abasaza batumye Taifa ariko amafuti urumva rwose ibyo byararangiye Sadate arangiye urumva batumye Taifa ariko Taifa si umuntu bamutumanye si inshuti ya Sadate komeza urumva nuko nawe bakuntu muri inshuti yanjye yego Sadate
iki cyararangiye Sadate aranangira abantu batanye gukora inama z'udutsiko nko kwavuga garundazi arizo yaje ubundi yavuga ati z'udutsiko ni inama z'abari ayo niyo materime yazanywe n'uwo Sadate urumuteje abamje mupira kwa bahura bakaganira sagatsiko bigeraho babwira ngarambe yego arandika shishi muri baravuga uburyo yoboye Rayon Sport kiriye muri Sadate ngarambe yigeje kuri aragi bambwa ati vuguvuya wa mugabo bati none se akamategeko gusinga yamwatwohereje sibotewes oya ngarambe yagaragaye bo muri 2014 barabase hagati ya 2014 nabandi bayoboremo iyo Rayon Sport ntiyabagaho nabandi bayoboraga ati situbona bwanjye mutuzanye abantu bari bagaza ibyo izo histoire zose turazizi nyine nashaka kwereka nyine ndabyashaka kwereka urumva RGB na ministeri baraza bakemura ikibazo RGB na ministeri iracicara six boss bashira ku ruhande uko mukubashira ku ruhande Sadate nicyo rewo nidasi yavuze Sadate akomeza kugaragara uretse niyo gwa mu mutego aba bashyira ku ruhande ashize ku ruhande bisobanuye iki ariko president wariyo uretse gato naro ndase uretse gato ni jewe urifite imikora RGB ibashyize ku ruhande no kuvuga ngo isanze Sadate ari umunyamafuti reka tubyemere ducyo isanze nabo basaza ari abanyamafuti oya ntabwo ari cyo byari byivuze oya nicyo kibazo batarabagaruye umbicho oya oya siko mbyemera icyari gihari cyari iki nk'ikibazo cyagejejwe kuri president wa Republika akagira inzego za siporo n'iz'imiyoborere mu buryo busa naho buri temporaire baravuze batereka aba bantu bose tubashyire ku ruhande tuzane abantu batagaragaraga muri ibi bibazo hanyuma twicare twige ku kibazo uretse gato ni nayo mpamvu ibyakurikiye buri munsi abantu babazaga umuyobozi wa RGB atese ikibazo mwaragikemuye uyu munsi akavuga ibi ejo akavuga ibi ntabwo uburyo bagikemuye byari uburyo buri permanent ntabwo byari birambye ntabwo byari birambye ibintu biri temporaire byari byo kwicuza gusa ko muri itangazamakuru bo baragishondetse baragishondetse dore rero satanije ubumwe bw'abariyo ubumwe bw'abariyo ubumwe bw'abariyo bwaramunaniye reka tubare ko Jean Fidèle ugiye byaramunaniye sibyo Jean Fidèle niyo mpamvu nejo bundi twavuze ngo icyete yanditse kubera iki minisiteri n'abantu bo muri yo bayihisha urumva ubwo bumwe bw'abariyo rero bwamunaniye bwahise buzanamo Sadate urumva kubera ko yari afite ingufu za Fan Club sibyo zikomeza gupusha perezida wa Rayon Sport zerekana ko Sadate ariwe muntu wakabaye inkoramutima waguba mu ikipe abandi ntibazanwa mu bumwe bwabo ngo babicaze urumva barangize ikibazo bose binjire muri Rayon Sport bagende mu gushyira Sadate Jean Fidèle umuriro uramwaciye urumva Sadate aho yabarushe yabashe reka nemere yabaye indyaje kuri Jean Fidèle dore aho Sadate amuri ruhande oya reka akoresha intwaro ze z'abafani kre dore aho Sadate yabarushe akoresheje intwaro yari afite ubwo abamukiranze oya dore intwaro ze niba buretse gato niba mwese barabwiye ngo mujye ku ruhande wakagaragara hari amuntu umuntu wamusapotinga oya oya nawe se asapotinga urambwira ko yemuvunya aza kuvuga ati ariko ntange reka njye mvumeza nemere ntanga amafaranga n'urugero nyahefi Jean Fidèle urambwira ko uwo muvunyi utari gukomeza kwemerwa Sadate aho yabarushirije ubwenge nta bwenge nyonge ni ubwenge yanjye ntabwo mwemera ko ari ubwenge yagiye tubwenge ariko yarabarushije ubwenge atangira kwasirisha ni kimwe nyine biro zo kumeza ko bibazo ntabwo cyakemutse icyambere aho wewe nyemera ko nta kintu kimwe cyakemutse icyambere aho yabarushirije ubwenge niba kuko barakundaga Rayon Sport niyo mpamvu ugenda kukubwira bari kuvuga bati nubwo Sadate nubwo turi kubona Jean Fidèle wende tutabyemera uburyo ki RGB yakemuye ikibazo ariko reka tukomeze tugaragare nk'aba hatana kandi duranga amafaranga muri Rayon Sport Sadate we rero yarakomeje akajya aha izo miliyoni 10 ize 5 Jean Fidèle abona ko uwo muntu umuha amafaranga ariwe umuri hafi reka nemere ko wenda yamuryaryaga reka mbifatine ariko kuryajya guha amafaranga rimwe na rimwe kudetekta uburyarya bwe bishobora kukugora uko wakwereka urukundo kandi azana n'ibyo none utaguha amafaranga ni wita umutona watahura na rukundo amafaranga bafite si ayo kujugunya amafaranga none se uretse gato amafaranga yabo bareba uyahaye nde ese agiye gukora imbere ko nabo zemeye umuyobozi ko babonye ko Sadate yabaye inkoramutima ngo atanga ku gicyo bakora uyu munsi koroja hari yabatumije niba rojuhari none yabatumije yari gushyiramo amafaranga yabatumije gushyiramo amafaranga kuba Jean Fidèle kuki se abatumiza bazi ubwenge n'abagabo sibyo baravuga bati ikibazo cyacu barabizi bati ikibazo kiracyari mu nzego za leta ministeri na RGB
mu gihe kiri mu nzego za leta ntituberere ikipe ipfa kuko yakundayo kiri mu nzego za leta ariko leta yababwiye ko hari umuyobozi bashyizeho ngo bakemure ibibazo nabo baravuga bati Jean Fidèle ntitwamufashije kubwa impamvu ABCD baguha uyu munsi uriho turifuza kumufasha ese kumufasha nabyo bibi kibazo wowe Sadat ugenda ubihinyito ngo abantu ngo batangiye ngo kurema ngo ibyabereye mu Kinigi oya kubera ko ubuyobozi butari buhari imyaka bivuga ko ubuyobozi butari buhari abayobozi barebaga narabibaga mutangaza uyu munsi Jean Paul Nkurunziza Saidi Habiyakare Jean Evode muri Amerika bashobora kwicara bakavuga bati dukusanyije ibihumbi bitanu by'amadolari tubyoherereje Rayon Sports icyo ni ikosa nakosa rimwe ahantu ndabona na Mike ashaka kutwunganira urumva Mike ndabayigije Mike wahoze IMM match ariko nubu ari yacyahari urumva uko buriya tujye tujye muri deba urumva ngo nawe yabyumvishe rega urumva hari icyo umuntu wese abashaka gushyiraho deba ngewe na gayeri garuje wamubonye se reka mushake reka tube tuganira rimo ugutaruje ndabona ndakomeza bavuga ngo iki ngewe na gayeroje nanubu ndacyamugaya Roger azi izi mpande zombi uko zabayeho n'abayobozi bose bahoze abizi nanjye n'iryo n'ubara atavuga atari ko ko tubona nikeretse niba kuko ahubwo ibyo muvuga ko babimuhaye batarabimuhaye cyangwa se yarabyanze cyangwa nawe yagiye mara kugira ngo atamporeze gusa ari kubeshya bije ariko ariko natayemera nawe rega niba ari vice president wa Rayon Sports akaba ari umuyobozi wa Rayon Sports muri iki gihe icyo akagombye kubakora niwe wakabaye afatiye ya mbere akajya kureba bari abantu Mike waramutse Umeze tumeze ute? Ubonye twari turi muri debate ushaka kujya ngo ugire icyo twunganira mu byo twavugaga n'ibyo Sadat yatangaje wabyumvishe ku bwawe ibyo yavuze ubona bitakomeza guteza ikibazo nabyo ariko nabiriya nibyo bariya bakoze nabyo biri mu nzira zikwiriye ubuyobozi Rayon Sports uyu urabidefinisa gute murakoze yenda ngende bivuga muri ubu buryo wenda nka bubiri icyambere kwanza guhura kw'abareye ubwabo uyu munsi nta kosa na rimwe ririmo ntago ribambura kuba umurewe yahura n'undi mureye nta tegeko ribitubuza nta hantu minisiteri igeze ibuza abareye guhura kuko n'inshuro nyinshi bagiye barahura uyu munsi nimba abareye bahuye bagahura kugira ngo bashyigikire ikipe fan club nimba ihura igahura kugira ngo ishyigikire ikipe undi muntu agahura na mugenzi we bagasangira icupa kubera icyo abandi iyo bahuye biba ikibazo ni kuki biba ikibazo ko abantu bahuye ari abareyo noneho prince bagera no ku rwego rwo kuba banafashe ikipe bakaba buri munsi bari gutanga amafaranga bari gutegura match yaba ari ejo bundi yagasogi cyangwa se ntizakurikiraho ni kuri njye numva nta kibazo kirimo ikindi ni ahantu hari minisiteri igeze ibuza abo bantu guhura ubundi se wende mbere uko babibonye ubundi musanzwe muzi bahura kangahe icyo ngicyo numva nta kibazo kirimo kuba abo bantu bahura ahubwo noneho ku rundi ruhande uwo muntu we ufata abantu ko bahuye akabagereranya n'ibintu by'abakono ubundi ku cyo uwo muntu iteka ryose ubundi atazuhura zijyana mu ruhande rutari rwa siporo iyo turaba siporo ibintu by'ubukono n'ibiki bije bite muri Rayon Sports nimba nawe ashaka gushyigikira ikipe nawe nahure na bagenzi be nawe nahure na bagenzi be nawe afite special team ariko Mike ukurikije uko crise ya Rayon Sports yaje nuko wenda ikibazo cyakemutse ntubona ko bishobora gufata ishusho yacyagiye n'ubundi cya crise yari iriho uko bahura bamwe bahura n'abandi bahura ukwabo abahoze bayobora Rayon Sports bamwe barimo abandi bari ku ruhande rwabo ukabona bishobora gufata ya sura ya crise yacyagiye batubwira ko yahamagaye abari bahoze cyangwa se bungirije komite yaba Roger cyangwa se na Kayitere uyu munsi twumva ko aribo bari muri izo nshingano ibyo ahubwo cyari kuba ikibazo iyo hari umuntu waje akavuga ati ntabwo twemera ibyo minisiteri yakoze n'urugero ibyo ntabwo se twemera ko wenda koko wenda uburyo byakemuye cyangwa se uyu munsi bano bantu baragiye bigeze muri ubwo buryo nta kintu na kimwe kirimo cy'ikibazo kirimo aho ngaho ahubwo abantu uyu munsi bahuye kugira ngo bashyigikire nyine iyo komite iriho none aha ngaho
kugira ngo dutsinde tumaze iminsi ijuru tudatsinze abantu uyu munsi nimba babicaye bakabavuga telefone no ikipe yacu Mike turakumva urabyumva nawe twese twishyigikitsinze ariko turashakubaza kibazo urumva abo bantu barahuye koko barekana ko icyo ikibazanye ni ugushakira insinzi Rayon Sports n'imikino y'intego barayihaye sibyo ariko ku ruhande rw'abandi bari bahanganye nabo kiriya gihe sibyo bibonamo ko bashaka kongera nk'uko barwanaga kiriya gihe cya 2020 muri covid barwana ikipe za kuyisubirana n'abandi ko ariko bagiye kubyibonamo urabona bitaza guteza n'ubundi ka kajagari leta yatumyizamo ahubwo njye mbona aho byateza akajagari ni ahantu hamwe sibyo fate urugero uyu munsi nimba ari mu ruhande rumwe rwahuye nibyo urumva ahubwo bakaba bahuye bakaba bagize icyo bafasha mu gufasha ekipe nibyo numva n'urundi ruhande n'urundi ruhande n'urugero sibyo njyewe noneho reka mbabwire kandi mbabwire ikintu kimwe njyewe noneho uzi neza n'uwo nguwo ubihakana nawe baramuhamagaye ngo aze aze mu nama yabo kandi yarababwiye gurupe ati iyo nama muzanye kandi nyabiri rya galaxy iyo ntabwo ari inama ntabwo yari inama bari abareba bicaye baje guhuza imbaraga kugira ngo bategure cyangwa se bafashe ikipe muri ino mikino kuko nta bushobozi buhari sibyo ntimubizi ko nta bushobozi buhari uno munsi nta buhari perezida ararwaye yareguye ararwaye sibyo abasigaye Patrick wari esidasi nawe yareguye niyo mpamvu uvuga ngo yari esidi yareguye sibyo se ikipe isigaranye na adrien n'izamu sibyo ariko roje yaraje kandi roje niwe ugomba gukangura kuko niyo vice perezida ubuhari iyo ugomba guhamagara abantu bose akavuga ati ndabashakamo inkunga ari roje uhamagaye nk'uko sadati yabivuze bari kumwitabira bose ariko bo bakoze uruhande rwabo baravuga ati turashaka gufasha ikipe mu gihe atari roje wabahamagaye niyo mpamvu sadati nawe yabigereranyije n'abakora nubwo utabyemeranye nawe icyo mpamvu kubaza ntabwo bemerewe guhura se nk'abakunzi ba leta bemerewe guhura ariko ntabwo bemerewe icyo cyaravuga reka njye cyo aho wicara icyo cyangwa hano dufite gukora n'iki sibyo aka kanya twebwe dufate nk'urugero twebwe nka majonishoni kwa gatanu twarahuye nyine nibanze nyuze neza none abari abahuye bo nta fanikeri bagira bamenya umuryango se cyangwa no kwenda bo basanga bashinge fanikeri yemerwe n'abahuye byitwa ko ari abahoze ngo bayobora Rayon Sports none se bose abanyamuryango se si buto bo muri fanikeri bagaciye ntabwo aho muri rokete mu buryo yaba muri turasa fotazi nyine ndabyemera ko muri kirebe ariko ntabwo ari fanikeri zabo zahuye nyine nagira abarushije ngo hari itegeko ritubuza ryaba ryaragiye cyangwa rya minisiteri kuva bibiri na makumyabiri na ryo ariko inyito yafashwemo ndabona yafashwe nabi njye nasubiye inyuma gatoya usa n'ubyirengagijeho gakeya RGB na minisiteri bajya gukemura ikibazo bavanyeho sadati nka perezida birukana na ba bandi bayishakaga bavuga bati sadati genda bamera nk'abavugize bati nimugende mwese dutangire ibintu bishya none niba uruhande rumwe rwiyungunganyije rwari oya na Fredy yarabivuze ko babahaye gasopu abo bantu bahawe gasopu niba bahuye uruhande rumwe rugahura n'urundi ruhande rugahura birafatwe mu ruhe rwego nka ndabivuga gute nawe urabyumva uwo muhuro ndikubyumva rwose njyewe reka impamvu njyewe ntari gushaka kujya aho hantu impamvu ntari gushaka aho hantu ntabwo abo bantu muri gushaka kubaho guhanganisha abantu kuko ngo abantu bamwe bahuye undi warabiporofita yizanamo ikibazo atabeshya ibindi bintu urimo atabihanganishije niba ngo niba wazanye ikibazo n'ubundi nacyo cyatiya niyo mpamvu uravuga ngo ibyo bintu niba ari ikibazo nibyo ibyo bintu ni minisiteri ishinzwe kubigaragaza ko ari ikibazo nk'uko ubu ngubu yigeze kwandikira akandikira abayobozi akandikira hehe na hehe nibyo akagira n'abo arega uyu munsi rero niba turabona wafunzwe nibyo ibyo niba ngo hari ibintu hari ibintu niba ngo abantu bahuye njye mike njyewe ruriga babisha nimura n'amatike nibyo tugasangira ubu se njyewe ko ntabaye muri iyo komite iyi ngiyi yari iriho ko njye ntabaye muri ubwo buzima nako muri ubwo buyobozi ubu nidura nkahura na mugenzi wanjye kana bizaba ikibazo nzabashe kurwanya se umuntu nzabashe kurwanya sisiteme oya ariko niduhura tuzagana ibya rero niba ari icyo dushobora kuba twafashe rero siporo tuyifashe njyewe icyo mbona none aha ngaha kiza kinyumva kitwa tugana ku musozo yego ntiyagire ikintu na kimwe cyitirirwa ko habaye ikintu kibi abantu nimba bahuye bagatanga ubufasha bwabo ni nk'uko hariho na special team nabo bahuye saba rero se nabo bahura bagatanga ubufasha bwabo ahubwo ikintu kimwe ngo nanjye rwose nemera kandi nkanashyigikira ko rwose ntihagire umuntu n'umwe wongera kujya ku ruhande ibyo byo ndabishimangira abantu bose baze bafatanye ariko mu gihe wowe udashobora kuza gufatanya n'abandi
ibyo bari gukora biba ari byiza kuri bo ibyo wowe nawe muri ikibazo numva cyane ko bikwiriye hanyuma tukanategereza noneho umurongo mugari ibintu bizahabwa ariko none aha ngaha kanaka nawe na kanaka ngo ubize ikibazo urakoze cyane okay niba ari ibyo ngibyo urakoze Mike urakoze cyane Mike ya nubunganizi urakoze kuri iyo nyunganizi nyunganizi nziza aravuga ati abantu niba bafite initiative nziza ariko ngiye cyo mvuga igitekerezo cyiza abantu nibahurize hamwe special team ntabwo ari abantu bijya gukora none se niyahuye ikavuga iti kuri muhere gave tujye gutanga special team ariko yahuzwe n'ubuyobozi iki yahujwe n'ubuyobozi niba muri status ntabwo iba muri stati ariko ni itsinda ariko rihuzwa n'ubuyobozi none se reka nkubaze abangaba ubuyobozi buriho bwareba bwabarwanyije nicyo Mike akubwiye nitubona minisiteri nibarwanye we sadati witeri ya mbere igikorwa abantu bakoze ni kibi icyo mvuga ni kibi sadati yateye ya mbere yo gushaka kunaga ubuyobozi mutangaza icyo bakoze niba tutarumva ku Rwanda rwariyo ubuyobozi roje nabirwanya si byo roje navuze twarabivuze ariko twarabivuze tuti mwiteguye ko icyo kintu cyabangamiye Rayon Sports imyaka myinshi none turabona atahise abishyira izina ribi niyo mpamvu nange nakubwiye namugire mbishimye ntabwo mbishimye kuko njye nemera ko abantu baje bashaka kugira Rayon Sports ariko abantu ababarwanya abarwanya barahita babibonamo ikindi cyaha urumva niyo mpamvu navugaga minisiteri igomba kubicaza igahamagara ati mutegereze mwese mushaka inkunga ya Rayon Sports cyangwa RGB cyangwa uworoshye bahaye niyo ugomba guhamagara aba bantu na Roje utumva ngenemera na Roje utumva mutangaza burya igishimisha oya Roje niwe munyantege igishimisha leta ni ukubona umuturage yikemuriye ikibazo ahubwo cyakunanira buretse ni nacyo dusaba mbere na mbere niyo mpamvu nagacaca yabayeho mutangaza sitepu ya mbere leta ishimishwa nuko mwikemuriye ibibazo none ubu byabananira buretse gato byabananira mukayambaza niba uyu munsi abareyo bavuga bati turashaka kwifashiriza ikipe mpamya ko minisiteri ntabwo biyiraje ishinga ntabwo biyibabaje ngo abareyo bafashije ubuyobozi bw'agateganyo buyiriwe n'ubuyobozi ntabwo roje yakompleyininze ngo ntabwo dushake amafaranga yanyu fosite twarabikubwiye ejo mace gutsinda ejo ni mace ebyiri niba zitsinda nimaze bikubwira none zitsinda nimaze bikubwira ntaramenya icyo ugiye kubwira niba zitsinda ibintu byose ibintu byose niba zitsinda mutangaza ibintu byose bidafite koordinasiyo y'ubuyobozi rero ikintu cyiza ubuyobozi runaka inzego runaka ntabwo kibarwa muri iki gihugu yewe mpamvu ntibikubwira aba bantu batsinda match ejo abakunzi ba Rayon niyo leta ishaka gushyiramo undi murongo ntabwo izaba ikibishoboye kuko bazaba bahemaze kugira leta icyayishimisha yaje guca amatafari mutangaza leta ntabwo ijya mu bibazo by'abantu ni mwebwe muyihamagara mwebwe mwakemuye gato mwe mwakemuye ibibazo byanyu ibyo urimo uravuga Rayon ni itsinda rimwe kabiri bagiye bamuvunyi bayobore si bo baba babishoboye se aho se ni leta yabahamagaye ngo baze bayifashe barebe umusaruro wabo leta uyu munsi yahaye abareye umupira kandi iyo macakubiri kutakomeza na none aya macakubiri none se uwa mbere arabivuze ni uwo muntu uyazana ahubwo jewe none se mutangaza ndahamagara leta kuki uwo muntu amaze imyaka muri Rayon ndabaza fosite yagiye mu bindi ko ari byo ashoboye ndabaza fosite yagiye ku mbuga nkoranyambaga agafasha igihugu uragira uti ni itsinda rimwe kabiri wese akorera igihugu agiye muri Rayon uragira uti ni itsinda rimwe kabiri ntitsindwa kandi kabiri bayibambure ntabwo gukorera igihugu arwara z'umukara sadati hari izindi nzira wakoreramo igihugu mutangaza Rayon Sports nitsinda kabiri bayibahe nitsindwa kandi kabiri bayibambure se none se nyine umupira uragira uti nitsinda rimwe kabiri bayibahe nitsindwa kandi kabiri bayibambure sadati iya diresitasiyo sadati Rayon Sports ubwo buzima bwawe hari ibindi byiza wakora hari ibyo wakoze n'igihugu kiragushima ni na byiza rwose byaragaragaye ku mbuga nkoranyambaga ukuntu witwara neza ukubaka igihugu jya mu kubaka igihugu ntabwo Rayon Sports wo hantu honyine wakubakira igihugu umusanzu wawe urawutanga mu irakubabaje na leta tabara abareyo abareyo babiteye ari kuyubakira ikintu
Fosinyo Urababaye cyane ariko ndakumva rwose.